Basuhuje tubifuriza amahoro y'Imana kuri Africa TV. Dukomeza kugenda tukaganira ku bukungu, tukagaruka ku by'isi, icyerekezo isi irimo igenda iganamo, ndetse tugenda tugaruka ku bintu bitandukanye. Umunsi rero tugiye kuganira ku bijyanye n'ubukungu bw'isi ariko bushingiye ku bantu bakoze payi. Se bayivuzeho iki? Turagaruka ku byo umudamu wa Dr Nicolas, Madame Fanny, Dr Fanny Chimbiyago yavuze, ndetse tuze no kugaruka ku byo mu by'ukuri Dr Nicolas bavuze, twibukiranya ko Dr Nicolas yatangaje ibyo yatangaje tariki 7 z'ukwa gatanu. Noneho Dr Chimbiyago Fanny Chimbiyago Fanny we yavuze ku itariki 6 z'ukwezi kwa gatanu. Bivuga ngo ibyo bagarutse kuri uno mushinga wa P-Network, ndetse bavuga ibintu byinshi cyane, ariko ndashaka kugira ngo mvuge ku ijambo rimwe mu kiganiro Dr Fanny yaravuze ngo abapayoniya benshi bo bategereje cyangwa se bafite amatsiko ku bijyanye n'agaciro ka payi, ariko si ngombwa yuko ahubwo bagombye kugenda ku gaciro ka payi, ahubwo bagomba kureba payi ese ije guhindura iki mu isi y'ikoranabuhanga. Icyo nicyo kintu yavuze. Bivuga ngo abenshi barayirayinga ku giciro cya GCV, ariko most of the pioneers ntabwo bakagombye kurirayinga ku giciro cya GCV, ahubwo bagomba kureba ngo payi irahindura iki mu buzima bwabo mu buryo bw'ikoranabuhanga. Icyo ni ikintu gikomeye cyane, abenshi batari biteze ko ari buvuge, ahubwo bumvaga yuko ari buza agatangaza bya bihumbi 340 ingahe by'amadolari, ariko nk'uko twagiye tubivuga ntago ari byo. Rero muri ino si y'ikoranabuhanga mu by'ukuri icyo turareba AI. Noneho abayobozi bombi rero ikintu bakunze kugarukaho muri rusange ni ibijyanye na AI, uburyo yashyizwemo ahangaha n'uburyo hashobora kwirindwa uburyo bw'uburiganya. Kuvuga ngo ese are you human being? Ni ukuvuga ngo niba ugiye muri dashboard bakareba ese umuntu azajyamo bitandukaniye hehe. Ibyo rero ni ibyo ngibyo. Noneho ikindi bagiye kuvuga, bavuze kuri web 3, bagarutse kuri web 3 cyane, cyangwa se web ya gatatu. Ibyo ni byo bintu twifuje kugira ngo tube twagarukaho. Mu by'ukuri rero nk'uko tubikunda kubivugaho, P-Network, umuryango w'abantu bamayininga payi, ni aha naho abantu bahurira bakungurana ibitekerezo, ariko tukavuga ngo nanone naho tuzabona digital currency, cyangwa se digital currency, hari uburyo bundi izahindura imikoreshereze y'abayikoresha mu rwego koranabuhanga bijyanye na cryptocurrency. Turagaruka ku cryptocurrency ahari ni menshi cyane, ariko nk'uko nkunda kubivuga, nkunda kubabwira ngo wowe udukurikira, niba ukunda ibiganiro byacu, nyamuna uramenye utazagira amafaranga ushora mugiye kugura, harakubwira ati ngwino ushore kugira ngo wunguke. Oya, ntabwo ibyo ngibyo ari byo, kuko ntabwo dushora muri cryptocurrency kugira ngo twunguke inyungu z'umurengera, ahubwo mu by'ukuri ujyamo kugira ngo ubashe kugendana n'isi aho igeze. Rero twabonye hari ibihugu bimwe na bimwe byagiye bitangira kugenda byitegura. U Rwanda, Burundi baherutse gukora icyo bita Burundi Pay. Niba ari Burundi Pay, ni uburyo bw'ikoranabuhanga kandi burimo kugenda budevelopa, cyangwa se uburyo burimo kugenda bukoreshwa mu bijyanye no guhererekanya amafaranga. Mu Rwanda hariyo CBDC, twavuze kuri za Nigeria hariyo za Inaira n'ahandi hatandukanye. Aya mafaranga rero ikoranabuhanga, mu by'ukuri icyo nababwira cyo nuko ni amafaranga ahari, kandi ni amafaranga akoreshwa n'abantu benshi. Kugeza uyu munsi wa none isi ifite miliyari y'abantu, muri miliyari 9 zirenga zituye isi, hari miliyari ikoresha amafaranga koranabuhanga. Ari nayo mpamvu natwe kuba twagenda dukerebura abantu cyangwa se tukaba twagira abantu inama
ibyo ni ngombwa cyane. Rero muri no consensus 2026 yabereye i Miami, aho uyu madamu Fanny ya Dr. Fanny yagarutse kuri Web3 ndetse na AI. Ibi ni ibintu yagarutseho cyane, bitindaho ayerekana AI. Murabizi ko ikintu bita artificial intelligence muri no minsi ni ikintu kiyoboye cyane ndetse kinayoboye ubukungu bw'isi. Aho rero yakomeje avuga ati abantu bagomba kubimenya, bakamenya uko isi irimo kugenda ihinduka, bakamenya nanone ibirimo kugenda bihindagurika muri bwa bukungu bw'isi. Ndagira ngo rero ngaruke ku bintu nka bingahe yagarutseho. Uyu mudamu Chediao Fanny yavuze, nibyo ngira ngo ngarukeho muri ya nama. Fanny yarimo yerekana ibitekerezo ndetse akerekana ko ibyo abantu barimo kugenda batekereza mu by'ukuri atari byo, ahubwo we yavuze ko ikigomba gukorwa. Yavuze ko crypto nyinshi zakoze ndetse zerekana na token za mbere, ariko aza kuvuga kuri token zazo. Yavuze ati core message nyayo icyo ari cyo ni iki, crypto nyinshi zarakozwe ndetse zimaze gukorwa, habaho na token zazo, nyuma habaho na utility yazo. Ibyo biza gutangariza ati harimo na speculations, pump and dump. Ibyo bituma projet nyinshi zigenda zigira ibibazo. Ariko naravuga ngo Pi icyo iri kugerageza, yavuze ati Pi network ivuga ite. Yavuze ko token zayo zigomba gufasha app gukura, gukurura abayikoresha, ndetse avuga ko gutanga participation cyangwa se uburyo abantu bashobora guparticipatinga. Avuga gukoresha ecosystem nyayo, ndetse arongera anavuga kuri investment asset muri Pi. Avuga ko ari investment in the future. Noneho rero yerekana ko Pi ishaka app ifite users nyabo atari robots. Avuga ko users bagomba earning, bagomba nyine kugira icyo babona. Ubwo ni ubuvana muri kwa gutakaza wa mwanya mining, ntabwo tuvuga ngo kutakaza, ahubwo the more you are mining the more you are earning. Then anavuga kuri feedback hagati ya app na token. Noneho akomeza anavuga ko kuri AI, avuga ati part ya AI niyo iri ifite agaciro cyane. Chediao yavuze ibintu abantu benshi batatekereza. Icyambere avuze ati AI iri gutuma hubakwa apps byoroshye cyane. Aravuga ati icyo si ikibazo, ushobora gukora app ahubwo ushobora kubona real users. Cyo nicyo yavuze ati gukora app si ikibazo, ahubwo kubona real users. Anavuga rero icyatumye habaho verification ya za KYC. Ati kuki verified humans zifite value mu gihe cya AI. Yagarutse kuri boti, aravuze ati amarobo ni menshi muri kino gihe, ari naho haza n'uburiganya. Arongera avuga kuri fake traffic. Avuga ko fake traffic cyangwa se baba bandi bikoranabuhanga, aravuga ati ni benshi. Fake engagement avuga ko ari nyinshi. Noneho aravuga ati abantu banyabo rero bagomba gukorerwa KYC cyangwa se know your customer. Avuga kuri participation nyayo ishobora kugira value nini. Avuga ko iyi point iri logic cyane kandi ikomeye, ndetse akomeza avuga ko muri iki gihe cya AI ibintu byose bigomba kwitonderwa, yaba amaserivisi atangwa, yaba n'ibicuruzwa uko bigenda bigira. Aravuga ati aho twifuza ko Pi igera ntabwo turahagera. Abantu iki kintu bacyumve. Ati aho twifuza ko Pi igera ntabwo aha hantu turahagera. Yavuze ati strategic analysis yerekanye area. Aravuga ati vision igomba kuzaba iri strong, ubwo ni intumbero. Native igomba kuzaba iri smart. AI identity and roles variable. Rero yabivuze
mu nama yakoreye Miami aravuga ati rero yagarutse ku ba pioneer, aravuga ati nibyo buri mupioneer wese agomba kumenya aho isi igeze, kandi abantu bazakoresha ecosystem buri munsi, business zizazaho, harimo na sustainability. Tuzagaruka rero no ku byo Dr. Nicolas nawe yavuze. Iyi ni inshamake y'ibyo Dr. Fanny yavuze. Aravuga ati rero irimo kugerageza kubaka digital economic ishingiye ku bantu banyabo, apana robot, not just speculative trading. Ikibazo si idea, ikibazo ni execution. Uko niko yasoje avuga. Rero za speculation twagendaga tubona mu by'ukuri abantu bagenda baspeculatinga, aha niho yagarutse. Abantu rero benshi bari biteze ngo Dr. Fanny na Dr. Nicolas bari buze kuza kugaruka kuri GCV, ariko mu by'ukuri icyitwa speculation icyo yaravuze ati no, ibyo ngibyo bigomba kugira. Aravuga rero ati Pi ifite blockchain ndetse na KYC na community nini, aho yagaragaje ko tugeze kuri 90%. AI mu gihe cya AI rero nayo igenda avuga ko irimo gukora ndetse bigeze kuri 80%. Avuga kuri crypto industry ifite ikibazo cya speculations muri crypto, yagaragaje ko hari ibihuha byinshi n'ibinyoma byinshi bigenda bihaba. Token zishobora gukoreshwa nka utility tools nabyo bivuga ko bigeze kuri 70%, hagati ya 70 na 75%. Avuga rero ko Pi iri kubaka utility driven ecosystem, ibyo bikaba bikiri hasi, biri hagati ya 50 na 60%. Avuga rero ko yabaye nk'ubaza ikibazo, aravuga ngo ese Pi muri iyo misiyo ishobora kuzatsinda. Ni ikibazo yahaye abari bamukurikiye. Arangije ati Pi hirindwa za speculations twavugaga. Mu by'ukuri rero nk'uko twabivugaga, 30% isigaye ni ama speculations, ubundi umushinga urimo uragenda mu by'ukuri ugera kure. Ariko wenda ntagiye mu bintu byinshi cyane, icyo nababwira nuko mu by'ukuri uyu mushinga wa Pi Network ni umushinga mugari, ni umushinga ufite igihe kinini cyane, ariko ni n'umushinga nanone abantu bagomba kwitondera. Ni umushinga utarimo amakabya nkuru, ahubwo ni umushinga abantu bagomba kumenya ngo the Pi Network, why it is coming, what it comes to do, what it comes to help for the global muri global economy. Iyo turebye mu bukungu bw'isi ije gufasha iki, mu batuye isi ije kubafasha iki, cyangwa se izabafasha iki. Rero iyi ngiyi izaba crypto nk'izindi zose, nta gishyashya. Igishya nk'uko twabivuze nuko izabisanga abantu baramaze kumenya gukoresha ibijyanye n'ikoranabuhanga, nk'uko isi irimo kugenda igana mu murongo w'ikoranabuhanga. Reka bivuge ngo isi ntizaguhindukireho cyangwa iguturireho ikorosi, aho ugomba kuba nawe uzi icyo ukeneye, ugomba kuba uzi aho ugana. Imana rero iduha umugisha, Imana ikomeze kubarinda, Imana ikomeze kutuba hafi. Mwakoze cyane kuri Africa TV, nakagaruka. God bless you.